hari akantu nabonye kuri social media kashize nk'ukwezi barimo baravuga hari umukobwa mwiza ufite size niko nyine mbavuga za size nizo zawe takumbuje umuntu witwa Kingi onyine ukuntu umvuga yarateye neza nyine yambaye neza yambaye nabamwe n'utunda dutoya nyine tugufi yo konka akabana nyine batera commentaire ngo myambarire ngo ntakwiriye ngo oye ngo aracuruza ngo abantu bwamurebera nta wacuruza Kinzi ngo nyine ngo yambaye imyenda mitoya ubundi we kwambara ubyumva kwambara yambaye kuvuga nyine muri societe nyarwanda bavuga ngo uramuntu ngo ntiyambaye bikwiye ibidakwiye se nibi yabona umukobwa yambaye gusa gahita yumvise semi undi wafite umwanya wo kubyitaho no kubireba no kujya kubicunga kubigenzura ubwo nyine niwo mwanya ufite reka tukihora ariko ntugiriye inama we musore nawe mukobwa wumva ugomba kugenda wanariza ibyo abandi bambaye iri sanzure iyo waryemereye gukorana nawe birakunda aho rero niho icyo kintu kiri jisho rya gatatu wenda nahuzaga niyo chakra ya gatandatu abandi bita 6e sens iyo ukomeje ukagenda aba scientifique. Bonjour ou bonsoir selon l'occasion, ça dépend de l'heure où vous êtes. Iterwa n'isaha yaho uherereye kugira ngo ubwire mwiriwe cyangwa se mwaramutse ariko umaze kumenyera ko iyo ngusuje gutyo biba biri serious. Ingara TV niyo uba ukurikiye nge nitwa Mugwiza Jerry ariko nkuko bisanzwe ntagomba ningenyine uburyo bwa ibumoso bwanjye hari umuntu mwiriwe inshuti zacu nikundwa ubasuhuza mbeze mutesi ko tubakunda cyane mwe muradukunda se bakunda batabazi mwarananiye hari n'undi nawe wananiye murakoze cyane ni King basuhuza twongeye guruka mu kiganiro dufite amafresher King amwumvise rero nikundwa ndetse na King tukaba tugiye kuganira ariko ni freestyle ni bisanzwe ni kuganira nyine nkuko musanzwe mumenyereye yuko twiganira nta kibazo mufite umunsi hari igihe byize kugera makeup abantu bakajya bishyiraho tudomo twasubita sindurura sindurura niko nzobye bagashyira akadomo ntabwo byari bisanzwe muri make kumbaza uhise uhera uko mbibona nyine kubyibona yenda n'umunsi wabaye mwinde kabisa ntabwo ari ubuhiri kano kantu bakita bindi sinzi ntabwo ndakurikirana neza cyane ngo ninjire indani menye bindi akabindi nyine ubuze gasobanuye iki ni illumination mu kinyarwanda ubwo twavuga ko ari ukumurikirwa ni ukumurikirwa gusa hari n'ushobora kukambara cyangwa se akagashyiraho ari umurimbo kuko ubu ni akantu gakoze muri velour ni akantu k'umurimbo gakoze muri velour umuntu rero biterwa na buri muntu hari uwakambara ari umurimbo atitaye cyane ku gisobanuro cyako hari n'uwo kambara atari umurimbo gusa ahubwo yitaye no ku gisobanuro cyako uwo ni njye kumurikirwa rero nk'umugore uri hejuru y'imyaka 40 usibye ko abona kuyeho uno muco mbona baba batwambika n'abana batoya ugasanga yakamushyizeho ariko biba ari uburyo bwo kubimwifuriza kumwifuriza kuba umuntu ukangutse kumwifuriza kuba umuntu usobanukiwe kumwifuriza kumenya uwo ari we kumenya icyo ashaka kwishimira kuba ari umugore n'ibindi byinshi ariko ahanini ni benshi babyambara ari point de bote urebye ibyo ngibyo byo kuza kumenya ko ari urabona ko nagashyize hagati y'ibitsike byombi ubundi ahangaha ibitsike byombi bihurira haba icyo bita ijisho rya gatatu ijisho rya gatatu so bishatse kuvuga iki gusa nyine wumve ko ari n'uburyo bwo kugaragaza ko wakangutse ko uri maso ko uzi uriwe wisobanukiwe uzi icyo ushaka uzi n'uburyo ugomba kugishakamo bwiza kandi butabangamiye abandi ijisho rya gatatu ni ijisho rya gatatu ni njye numva barivuga ariko koko se ribaho ijisho rya gatatu ni
ni ijisho riba ku bwonko, ntabwo ari amaso abiri turebesha ibi by'umubiri. Urabona abantu hari ibyo tubonesha umubiri nyine, tubonesha amaso y'umubiri ibigaragara, hari ibyo tubonesha ibigaragara, hari ibyo tubonesha ibidukikije, ibintu bituzengurutse, ibyo turya, ibyo tunywa, ibyo twambara, amazu n'ibindi bidukikije byose nyine ubona biboneshwa umubiri. Ibyo biri ukwabyo bikabonwa n'amaso aya ngaya abiri. Ariko hari uburyo bwo kupenetra cyangwa se nivuga gupfumura nabwo muransarana, kwinjira muri cya kintu. Urugero umuntu ashaka, reka dufata nko ku byatsi, ko ngiye ibyatsi nibyo nkunda gukoresha, nkoresha ibyatsi. Umuntu umwe ashobora kubona icyatsi akakibonamo ibyo kurya bitunga umubiri, ariko ntihaze umuscientifique, umuntu wize nyine ibijyanye n'imirire, nutrition, cyangwa se nanone n'umubiri w'umuntu, uburyo ukora n'uburyo wakira amafunguro, we azarenga kuri byandi byo kukugaburira gusa, anakubwira ati wenda niba ari urugero karoti zibamo vitamini izi n'izi, sezame habamo ibi n'ibi gutya na gutya na gutya, abikwereka. Ubwo azaba agiye mu mumaro nyirizina. Ariko noneho iyo njewe nk'umuntu uje ufite ijisho rya gatatu, cya cyatsi, cya kiribwa, cya kinyobwa, cya kintu kiri fizike, wowe ubona kiri fizike, nge ninjira muri spiritualite yacyo, mu bikigize, ariko no mu buryo bw'umwuka, buryo nshobora kureba nkavuga nti iki kintu cyavura n'indwara iyi n'iyi. Usibye no kuba cyavura indwara iyi n'iyi, ari naho wenda hashobora kuziramo icyo bita imbaraga y'ijambo. Uramutse ugitongereye gutya n'uku cyakora ibi n'ibi. Ariko ubwo ntabwo nshaka gusobanuramo cyane, najya nkwereke nyine uburyo ijisho rya gatatu rikora. Ijisho rya gatatu rero umuntu yavuga ko rihuzwa na chakra ya gatandatu. Chakra ubundi ni amazingiro. Ku mubiri w'umuntu haba amazingiro menshi arenga ngira ngo 80, ariko hakaba 7 y'ingenzi. Izingiro rya mbere riba ku kicarizo, irya kabiri rikaba munsi y'umukondo, irya gatatu rikaba ngira ngo ni mu mukondo, irindi rikaba mu mutima, irindi rikaba mu muhogo, iri ni irya gatandatu. Irya gatandatu rero riba hano, abenshi bakunda no kuvuga ngo ni 6e sens. Uzabona hari umuntu ibintu bijya kubaho akaba yabimenya, cyangwa se akicara agatekereza ibintu. Hari ibintu biherutse kumbaho, ntabwo nabivuzeho cyane ariko nabibonye muri ubwo buryo. Ndabivuga gutera urugero, ahantu hashobora kuba hari hafi kuba impanuka, n'urugero njye nkaba mbibona, hakaba hari uburyo mbibona, wenda simite mbona ngo ni impanuka nyirizina izaba imeze gute, azaba ari imodoka izagonga, se n'indege izahanuka, cyangwa se n'ibiki, gusa nkabyiyumvamo, nkumva hari ukuntu nahindukiwe mu mubiri. 6e sens babivuga bakurikije ko umuntu agira ibyiyumviro 5. Ibyumviro: guhumurirwa, gukorwaho, kuryoherwa, kureba, kumva. Ibyo ni ibyumviro ubundi by'umubiri. 6e sens rero ni cya gihe ushobora kumenya ibintu cyangwa se ukumva ibintu bitari byawe, cyangwa se wajya nko kujya ahantu ukumva hari ikintu kikubuza kujyayo, cyangwa se umuntu wawe yakubwira ati ngiye kujya ahantu, mperutse kubuza umwana kugenda, ndamubwira ngo buretse kugenda, arambwira ngo kuki umbuza kugenda, ndamubwira buretse kugenda. Numvaga wenda ari bugende bakamufata bakamufunga, numvaga ari bugende hakaba ikindi kintu kibi, numvaga gusa hari ikintu kibi. Akomeje guhatiriza, ndamubwira we wigenda niko nkubwiye, we wigenda niko nkubwiye, ntabwo ndumva inzira zitameze neza. Inzira zitameze neza nabwo ndabimenya. Arambwira ngo ariko mama ngo usigaye ukabiriza ibintu. Haciyeho iminsi 3 abana bari gusohokana baguye mu mazi, abana bari gusohokana nabo baguye mu mazi. Ntabwo navuga ngo nuko ndi umuhanga cyane cyangwa iki, gusa iri sanzure iyo waryemereye gukorana nawe birakunda. Aho rero niho icyo kintu cy'ijisho rya gatatu wenda nahuzaga n'iyo chakra ya gatandatu.
abandi bita sixième sens. Iyo ukomeje ukagenda abascientifique bavuga ko muri centre y'ubwonko bwacu habamo akantu bita glande pinéale muri centre cyangwa se hasi nyuma ntekereza ukuntu muri subconscious, ntabwo mbasha kubisobanura neza ngo ni he, ariko menya ko ku bwonko bwacu habaho icyo bita glande pinéale, ariho haba inzozi, indoto, imitekerereze, ibintu bitubaho bimwe na bimwe, ibyibika, bigomba kwivanamo, ibintu nk'ibyo ngibyo. Aho rero iyo hatahumye, iyo hatasinzirijwe, kuko hasinzirizwa n'ibintu byinshi, hashobora gusinzirizwa n'ivutu, kurya cyane, kurya ukarenza urugero bisinziriza ijisho rya gatatu. Hashobora gusinzirizwa n'imyemerere n'imitekerereze, hashobora gusinzirizwa n'ubwoba, guhorana ubwoba, kwikanga, yewe kwihugiraho, kumva udatekanye, hashobora gusinzirizwa n'ibintu byinshi. Ariko hari uburyo ushobora gukora ukahakangura ukoresheje meditation. Meditation ni uburyo bwo kuzirikana, kwicara ugatuza, ukoresheje meditation, ukoresheje kwiyiriza. Bamwe nibyo bakoresha, hari abahitamo kwiyiriza, iyo biyirije ngo akaba ari bwo iryo jisho rya gatatu rifunguka neza kurushaho. Hari ibintu byinshi ushobora gukora, hari n'ibyo kurya bibikora bigafungura iryo jisho. Hari ibyo kurya bibikora nyine bitewe na bya myemerere nyine natangiriyeho, bya bintu wemera. Hari ibyo kurya bibikora, ntabwo ari bya kurya ibyo ari byose, ariko hari ubwoko bw'ibirungo, hari ibinyampeke, gukoresha amazi, gukora siporo ihagije, gukora ibyo bita yoga, exercice physique, umubiri nyine amaraso akabasha gutembera neza. Kuko icyumvikana ni iki ngiki, ni uko ririya jisho rikorana n'ubundi n'uburyo umubiri wacu ukora. Ni ukuvuga ngo uburyo umubiri wacu ukora n'uburyo intekerezo zacu zikora, byose bifatanyiriza hamwe, ijisho rya gatatu rikabasha gukanguka cyangwa se rigasinzira bitewe na buri muntu nyine, bitewe n'ukuntu tubayeho. Ubwo rero navuga ko ahangaha aho kari hano ntabwo mu by'ukuri ari uko ariho hari glande pinéale cyangwa se ariho hari sixième sens cyangwa ko ariho ijisho rya gatatu riri. Ni ikimenyetso, just ni ikimenyetso. Hanyuma ariko usibye no kuba ari ikimenyetso, hari uburyo imitsi y'umubiri wose ikorana. Ushobora gukanda hano ukaba hari umutsi wundi ukozeho, ushobora gukanda hano hakaba hari undi mutsi ukozeho, nk'uko ibyo wabikorera mu kiganza, nk'uko wabikorera mu birenge. Rero iyo ukanze hano, nk'urugero hari ikintu wibagiwe, ukagira gutya ugafata hano, uzabikorere hari ikintu wibagiwe, uhafate ukore masa, ugerageze kuhamasa, uzumva uruhutse. Ikindi, ibintu wari wibagiwe uzumva biri kugenda byirefreshinga. Iyo uhafashe gutya ugafata hano ugakanda, ugatangira kujya umeze nk'umuntu uri nk'uko washyira nk'uko waba warashyize ibintu byinshi mu kiresipiyanti kinini, mu ndobo, noneho ugatangira gushyiramo ukuboko ugira ngo ushakishemo ikintu kimwe. Tuvuga harimo imfunguzo, harimo amasaro, harimo ibintu by'ibikomo, harimo udukufi. Urabizi ukuntu abagore tubika ibintu, imikufi, ibikomo, ibiki byose bibikabitsa ahantu hamwe. Noneho ukavuga uti ngiye gushakamo ikintu kimwe. Iyo ushyizemo ukuboko muri ya ndobo cyangwa muri ka gaseke, iyo ushyizemo ukuboko ugatangira kuzamura ugenda urebamo, ushobora gukuramo icyo washakaga niba ari umukufi ushaka. Ni nako bigenda rero iyo ugize gutya, ukagira gutya ukavuga nihe nabitse amafaranga. Ugikanda gutya ukavuga ngo nihe nabitse amafaranga, reka nibuke neza. N'abanyeshuri bashobora kubikoresha, ushobora kuvuga formule, ukagenda ushakisha formule wari wabuze, ukagera nyine ukayigwaho. Ni techniques wenda abantu benshi batemeranyaho, utahita wemeza ko 100% zakora, ariko nyine byose biterwa na kwa kwemera, kwa kububyemera, kwa kububyumva, kwa kuba n'ubwo twebwe tuba turimo kugenda tubyinjiramo tunakuze. Hari abantu baba baratangiye izo exercice cyangwa se iyo mikorere nyine barayitangiye, barayivukiyemo.
ku buryo agera ku myaka 5 abakana nabonye kamwe gutya ngo gahanurira abantu ku myaka 5, 6, 7 akaba ashobora kwicara akakureba gutya agahita akubwira ibintu byose urwaye. Umwana we ari uwahe agahagarara gutya atagupima neza akakubwira agenda hari utanga amaraso barasanga urwaye umutima wawe ntabwo ukora neza, nawe akakubwira agenda hari utanga amaraso barasanga urwaye diyabete. uwo mwana arahari kubera iki? hari ibintu aba yaravukiyemo, hari uburyo aba yaratojwe, hari uburyo aba ari ibintu atarimo kugerageza kwihingamo akuze, ahubwo ari ibintu yisanzemo akabivukiramo. None bari abantu se usanga abakubwira ngo uvuge ubuzima bwawe cyangwa no vanga habiragenda gutya mu nsengero, none tuvuge ko n'abana byitora. None se ni ikirega byose bakora umwuka w'Imana bari yese. none se umwuka w'Imana niba bonye ubundi dare kibazo hangukira umwuka w'Imana niba ari abonyine bawufite cyangwa umwuka w'Imana uri ahantu hose? umwuka w'Imana ni rusange. nese hari umuntu utararemwe n'Imana? ahubwo ikibazo dore ahantu kiba kiri. ikibazo ni kwagukurura abantu bishira, umwe akavuga ati jyewe umuntu w'Imana ibyo ndimo gukora birava ku Mana. ubwo niba umuntu wundi nawe abashije kubona ibyo abandi batabona, akabasha kureba hirya y'ibyo abandi babona, ariko tukaba tutari kumwe, byanze bikunze birakorana na shitani gute se? kandi twese tumumeka umwuka Nyagasani yaduhaye. ni ukuvuga ngo ibyo abandi baba babona bakabibona mu buryo busanzwe, akabona akavuga ngo iki ni ikirahuri, iri ni icupa, kiriya ni igiti, kiriya ni iki, donc akabibona muri ubwo buryo. wowe uba warinjiye mu yindi etape, cyangwa se uba warinjiriye mu wundi muryango, cyangwa se reka mbyite no gupfumura, kuko nta n'ikintu gupfumura bimbwiye kubivuga. uba warinjiye ahantu ushobora kubasha gutiraverisa bya bindi abantu bose babonera mu buryo busanzwe, wowe ukabasha kubibona mu bundi buryo. ni ukuvuga ngo ibyo abantu babona bakihitira, wowe ubasha kubireba ukanabirenza amaso ukareba inyuma yabyo. ubwo rero wabikora uri umukristo ukiyita umuhanuzi, wabikora uri uwa gakondo ukavuga uti uriya nanjye ngiye gutangira ubupfumu cyangwa se ngiye kubijyamo ndebe ko nabivanamo ikintu kigafasha abantu, ntabwo njye mbona ahantu bitandukaniye. njye mbona byose ari bimwe, nuko gusa abantu baba babihaye inyito zitandukanye bitewe n'uruhande buri muntu ahagazemo. none kuno hari ukuntu umuntu yicara akumva ibice biri mu maso, hari abo hejuru y'amaso hatera ibicuro, abo hasi hadunda, mu kiganza agakurya, mu birenge abavanga mu birenge ngo uragira ingendo, ngo mu ntoki amafaranga, ngo hano amarira, ngo hejuru ng'ibyiza. nose biriya nabyo bishobora kuba bibaye n'ijisho rya gatatu. ubundi abantu bateshejwe umwimerere wabo. ni ukuvuga ngo nta kintu na kimwe cyakagombye kukubaho kigutunguye, surutu nk'ibintu bikomeye nko gupfa, nko gukora agisida, nko kubyara, nko gutwita, nko gushaka, nko gukora ibintu, donc ibintu byose abantu bakora byakagombye nko gusurwa n'abashyitsi. ubundi wacanaga umuriro ukamenya ngo umuriro wajya kumva umuyaga uwujemo, umuyaga ukaza mu muriro, ukajya kubona ukabona umuyaga winjiye mu nzu, umuriro urimo urahutera winjira mu nzu, ukamenya ko abashyitsi bagiye kuzagusura. icyo gihe abantu bari bakiri mu mwimerere wabo, babasha kuvugana n'ibyaremwe, babasha kubikontakita, ugahita ubona igitero cy'inzuki kiraje kigaca hejuru y'inzu yawe, ukavuga uti ahangaha hari impamvu byanze bikunze. haba hari umuntu ugiye gupfa muri karitsiye, kumva inkotsi kazi kahamara igihe, uzageza igihe wa murambo bawujyaniye, abantu bose bakarakara ngo igihunyira ngo cyaje kugihunyira iki. ni ukuvuga ngo ibyaremwe hari ukuntu byari biri hafi y'abantu, wajya kubona ukabona inzoka irimo iraza mu nzu, inzoka ukayihorera ntuyikore, inzoka ikagenda uko yaje. hari abitonda rero bakajya kwica ya nzoka, warabyumvise? urayicira iki? ko umugenzi ari inkundi urayihura, wayiherekeje neza ikajya mu gihuru cyayo, cyangwa se niba yaranaciye umwobo mu nzu yawe, washatse ubundi buryo uyirukana ariko utayisha. nese nk'inzoka ziryana nazo wazirika? inzoka sipfa kurya umuntu, inzoka ntabwo ipfa kurya umuntu, ahubwo wowe urayibona kubera uburyo wayitinyishijwe,
ubwoba bukagutaha, ubwoba bwagutaha icyuya kikuvaho na adrenaline bigahita biyihumurira, bigahita ivuga hano hari umwanzi, ugatangira kwirwanaho, ikabira guciriye cyangwa ikabira kuruma. Kandi bavuga ko abantu bajya begera inzoka cyangwa bakazifata bakazishyiraho, baba bafite ngo ibintu ngo niba nta bintu bindi nuko gusa baba barize uburyo bw'ibyo bita ubugombozi. Ngo barabagomboza. Baba barize ibyo bita ubugombozi cyangwa se hari ukuntu babyigishijwe muri famiye zabo, bakamenya yuko tuvuka muri famiye y'abagombozi. Njye ntabwo inzoka yanjye tayari amaze kubyishyiramo gutyo, inzoka yayibona hariya akayegera akayifata umutwe akayisuhuza akayisubiza mu gihe uri kigendera. Wamubona rero ugahita uvuga ngo buranga akorana na shitani, ahubwo niwe ukorana na shitani kuko wowe uzirana n'ibyaremwe. Niba uzirana n'ibyaremwe ahubwo niwe ukorana na shitani, nawe uriya ufata inzoka ntabwo ari gukorana na shitani. Urumva ukuntu ibintu bicuritse. Hari ukuntu umuntu agira ibyiyumviro by'umubiri, tuvuge nkanjye iyo mbonye umuserebanya cyangwa muri josi numva mbuze amahoro, nyine nkumva urambangamiye. Nyine ukubangamira nk'iki k'umuserebanya udacirana, k'umuserebanya utarumana, ukubangamira kubera ko hari mauvaise conception uba ufiteho. Bakubwiye ko ngo ari ibikururanda, ngo iyo ukuguyeho ugomba kujya guhanuza, ngo byanze bikunze ngo buriya ngo umuserebanya ngo wishe wawe ubyarira, ngo ibiki n'ibiki. Ndinze ngana gutya mubona nkumva nyine sinzi ukuntu mbaye, ngo nshobora kubona ikindi gisimba nkumva ni ibintu bisanzwe, ariko umuserebanya na Marie Jose nkabibona nkumva sinzi ukuntu mu mubiri bigenda. Mbese muri byose hari kirakuruma? Oya, nani kirangiraho. Nta kirakugeraho. Ako umva bitinya. Cyane. Ako ngaba nanawica. Sinawica. Ntabwo nzi mu mubiri n'uwica. Uramutse ugisanze no mu buriri bwawe bigira iki? Ntabwo yanara. Ntabwo wasubiramo. Ni bya bintu nyine tuba twarashyizwemo, twigishijwe, twabwiwe ko ibisimba ari bibi. Nk'ubu hari idini nzi udashobora kwinjira mu rusengero rwaryo wambaye umwenda uriho ibisimba. Ngaho mbwira nawe. Uranandukanye, ibintu biva amaraso nanjye nkava ndi. Birapfa nanjye nkapfa, biravuka nanjye nkavuka, biratwita nanjye ngatwita, bitera amagi wenda nanjye nkabyara, ariko hari ukuntu muri njyewe nabyo dusangiye ubuzima, sibyo? None warangiza ukambwira uti nuza n'umwenda ushushanyijeho ibisimba ntiwinjire muri uru rusengero. Urumva ko ni ukuvuga ngo ubundi ndebe ukuntu mba mbibona, mbona ari ibintu byaje kudutandukanya n'aya kamere. Nimvuga kamere nanone nabwo ndaza kujyanira, ni ibintu byaje kudutandukanya na wa mwimerere twakagombye kuba tubamo, tugasabana n'ibyaremwe. Nese kuki bakubwira ngo mwisi nshanga abana ngo bazakinira ku mwobo w'uruziramire, ngo inyamaswa ngo ni muri Yesaya babivuga ngo umwana mutoya, ngo inyamaswa intare ngo izarishanya n'idubu, ngo n'inka byose birisha ubwatsi, ngo hanyuma umwana mutoya abyahure. Urumva ni ukuvuga ngo deja nabo ubwabo barabizi ko kubana n'ibyaremwe ntako bisa, ko ari ubuzima bwiza twanyazwe n'icyo bita ngo ni ingaruka z'icyaha. Ariko twakagombye kuba dutekereza kabiri tukavuga ngo ese ni iki twakora kugira ngo twongere tugaruke ku byaremwe kandi tubikunde, tubane nabyo, tubashe no kuburirwa nabyo. Nani nkubwiye kiriya cy'igihunyira, ibihunyira hari abantu abakira babita abasultani ngo babyorora mu bihugu by'Abarabu, aracyorora akagitwara ku kuboko gutya, yarangiza ngo iyo agenda gutya agiye kunyura ahantu hatariho hashobora kuba hari umwanzi, kiramuburira agasubira inyuma. Uzabakunda kubabona bakunda korora n'ingwe, ibyana by'ingwe bya cheetahs nyine kwa ko nabakire. Urumva ni ukuvuga ngo ugiye kwinjira mu bintu bijyanye no kumenya ibyaremwe no kugira gute, usanga ari ibintu bihari wabakire, kuko aribo bashobora korora za nzoka, kuko aribo bashobora korora za nziramire, kuko aribo bazabasha korora gushyira ingo ariko imisambi irabujijwe, kuko aribo bazabasha gukora n'amaparike bakabona ingona zirimo zikinira hafi y'amazi, nyine biyicariyeho baryohewe n'ubuzima, borora amafi bagira gute. Ariko ntabwo ariko bimeze. Ni ukuvuga ngo ni ibintu byakagombye kuba ari ibya kiremwamuntu yose kandi igashimishwa nabyo. Wabona umuserebanya hano ukawubaha, wabona salamandere hariya niyo wise ngo ni Marie Jose ukayubaha, wabona utundi dusimba ukatwubaha, ariko akakugirira nabi ukakica, umubu wowe ugomba kuwukuraho. Kose si akaremwe.
kubera ko bigutera indwara, umubu n'isazi bigomba kujyanwa kure. Mu burenganzira bwawe kubyirukana, kuba wabyica mu gihe bikubangamira, kuko baravuga ngo wahawe ubutware bwo kubitegeka. Nese wareka imbeba zikakumarira imyenda mu nzu kugira ngo ukunde ukunde ibisimba, cyangwa ukareka ibinyabiziga bikayirirwa bizunguruka ahantu hose? No. Yamyemerera abantu benshi. Ngomba gukora ku buryo nyine environment yawe yaho uri ubishyira kure, wenda ugakora ubusitani bikajya bijya mu busitani, ariko apana kugira ngo bikugire aho urara. Ntabwo umuntu yagenewe kurarana nabyo. Nanone ntabwo neberanye nawe abantu usanga baroroye ibibwa birirwa babyoza babihanagura. Oya, inyamaswa ni inyamaswa nyine, niba ugomba no kuzitunga ukagira, ariko usanga barazirutishije abantu, bazisiga, bazambika imyenda bazijyana kwa muganga. Uziko ahantu usanga imbwa ifite assurance iruta iy'umuntu cyane. Turacyagenda n'ibindi bibazo. Hari akantu nabonye kuri social media kashize nk'ukwezi, barimo baravuga hari umukobwa mwiza ufite size niko nyine numva za size nizo zawe zakumbuje umuntu witwa Kingi. Nyine ukuntu umukobwa yarateye neza, nyine yambaye neza, yambaye n'abantu utunda dutoya nyine tugufi yo konka, akabantu nyine batera komanteri ngo imyambarire ngo ntakwiriye, ngo baracuruza ngo abantu bwamurebera nta wacuruza Kinzi. Ngo nyine ngo yambaye imyenda mitoya, ubundi we kwambara ubyumva kwambara yambaye kuvuga kuba nyine muri societe nyarwanda bavuga ngo uriya muntu ngo ntiyambaye bikwiye. Ibidakwiye se nibi ibyo nibaza, ubundi wowe byumvisha wumva, ubundi numva abantu bakagombye koroherana. Ariko n'ubundi nibyo koroherana ubyumva gutewe koroherana. Ubundi umuntu akora ibimurimo. Nese wenda nkawe ushobora kuba wikundira ipantaro, undi yikundira akajipo kagufi, kandi akumva ari niko kamunejeje. Nese azaza ku ipantaro ngo wenda ngo we bikuneze kuko ariyo wambara, azambara ibihwanye n'uko yikundira we. Rero kino kibazo buri gihe kijya kinana kugisubiza pe, singiye kubabeshya, kuko ntabwo numva umukobwa ngo witereye ko yishakiye, wiyambariye uko yishakiye ahantu atera ibibazo abahungu. Ntabwo numva abahungu, nta nubwo mbiyumvisha. Wese n'abakobwa n'abakobwa bagenzi be babitera komanteri bakavuga ngo yambaye ubusa, ngo ntabwo yikwije. Ubundi ubusa ni iki? Muvuga ngo umuntu yambaye ubusa kwikwiza rero, dore rero kwikwiza hano njye mbona bishaka kuba byaratanye. Ntabwo ngenda nabyiyumvisha, ntabwo mbyiyumvisha, ntabwo niyumvisha impamvu, sibyo? Ntabwo niyumvisha impamvu yo hanyuze hariya umukobwa w'umwera wambaye uko ashatse, tubifata nk'ibisanzwe, ariko umwirabura akazi yahanyura tugavuza induru. Wa muco nyine uvuga ngo tugume ku umuco wese, nituguma ku muco turazana ka gashabure tuba ariko tumwambika. Oya ngo mu muco nyarwanda ngo umukobwa arambara akiba. Ibyo ni ibyaryari, ibyo ni ibya kuko twebwe kera abakobwa bambaraga hasi. umuco wo kwikwiza waba warazanye n'imyenda, kuko mbere ntabwo kwikwiza byari gushoboka, kuko biyambariraga nyine inshabure yabaga ikoze mu kiburiya, inshabure yabaga ikoze mu migwegwe I think, mu migwegwe bagakoresha cyangwa impuzu, umwe bakanaga nyine umuvumu, hari ukuntu umuvumu bawukomaga gukoma impuzu, hanyuma wenda n'uruhu se, harabagiraga uruhu, ariko uruhu narwo byari kuba bihenze, kuko urumva uruhu rw'inka yose kugira ngo bajye kurwambika umwana w'umukobwa, deja bambikaga abamaze kuba bakuru, ntabwo abatoya bambaraga. Uko niko bivugwa, ntabwo njye nari mpari, kuko bakubwira ko imyambarire yari mediocre, yari iciriritse. Ibingibi byo kwambara imyenda byazanywe n'abacuruzi b'Abarabu mu cya 700 hari hafi aho ngaho cyangwa na mbere yaho. Nkundi ukuntu abantu bari bibereyeho botaga umuriro, kumva babaga bambaye ubusa, batanafite amazu meza nk'aya none, ariko bakaba batarya nk'uko turya uyu munsi, kuko turya uyu munsi ushobora kuba bitwongerera imbeho cyangwa se bikaba bitwongerera ubushyuhe, simbizi. Ariko urumva uramutse ushatse kwisubiza mu 1600 na 500 aho ngaho, wafata uburyo umunyarwanda yarabayeho ukavuga ngo se abantu basubira kwambara kuriya, ntabwo bishoboka.
hanyuma unazamutse ukaza mu cya 800 abakoroni bamaze kwinjira cyangwa se n'abo bacuruzi b'imyenda bamaze kuzana imyenda abantu bagatangira kwambara amakabutura n'imikenyero n'iki imikenyero ngira ngo yaturutse no ku bahinde n'abarabu ibintu n'ibyo ngibyo wavuga ngo wenda niho ngaho niho umuntu yafatira nicyo kitse wakwita umuco nyarwanda ukavuga ngo umuco nyarwanda ni ukwikwiza kubera yuko ari byo mu 700 na 800 abacuruzi bw'abantu bamaze kuba bwinshi abantu dusubire se kumpu ntibishoboka dusubire se ku mpuzu ntabwo bishoboka tubwire abana bambara ibicirane si ibicirane byabaga ari impuzu intama cyangwa izihene ariko ibyo byambarwaga n'abakene tubabwire se bajye ku ishabure ikoze mu migwegwe utuntu baremekanyaga bakabohaboha noneho bagakinga imbere ahagana imbere ariko amabere yose hanze amabuno hanze abenshi bakanaguma mu nzu ushobora no kwibaza ubundi reka nkwereke buriya iyo abantu barimo kwibanda ku tuntu nk'utwo ngutwo bajya batekereza cyane bagasubira noneho ku mukobwa wagiye mu mihango muri ubwo buzima bwo kutambara nta karisi ihari mbabarira we unkurikiye ufata akanya gato utekereza nta karisi ihari nta jipo ihari nta kabutura nta mupira amabere ari hanze suko umukobwa yajyaga mu mihango bakamwicaza ku ntebe ya kinyarwanda iriya y'igiti urayizi akaguma aho ngaho bikaguma bigatonyanga akaza kujya koza akagarura agatereka hariya akongera akakicara nose nk'ujya abone baracukura ngo twobo hariho na kirazira ibuza abakobwa koga mbere yuko imihango irangira urimagine ibyo bintu agahora yicaye aho hantu se nose akicara aho hantu nyine arimo kuboha ari mfite nk'uruhindu n'agaseke arimo kuboha n'intami bibaze none se ubwo nk'umuntu abijyagamo nk'iminsi nk'ingahe 3 ntabwo bagiraga iminsi myinshi bafite ubuzima bwiza ntabwo ari nk'uko mwirwa murya ubuto munywa n'amasukari babaga barya umuntu wariye ibintu bikabije ni imineke wenda byitwa isukari ubundi ni baryaga sibinga n'ikibo babaga barya utuntu dukeya dushyimbo dukeya agasogi agatsima ntabwo abantu bakera baryaga nk'uko turya uno munsi uyu munsi twabaye ibisambo njyewe ndakubwira nyogokuru wanjye nakuranye nawe nakuriye iruhande ntabwo ari kenshi namubonye arya nyogokuru yaricaraga nkabona duteka nkabona turangiza ariko ntabwo najyaga amenya igihe yariye tugarutse kuri ibyo ngibyo bijyanye n'imyambarire abantu birirwa bibanda ku bintu bitari ngombwa ariko ubundi abantu batekereje cyane ku kibateza imbere kurusha kwirirwa bibaza ngo abakobwa bambaye nabi abakobwa bambaye nabi so what buri muntu yambara uko ashaka wicaye nabi se ntababaza imbere ye n'umubiri we yambitse icyo ni icyambere ntabwo yaje kugutira ukuguru ngo agushyireho mini none uri muri isaza abakobwa ngo bambaye nabi abakobwa bagenzi babo bakabashungera abahungu bakabashungera ubwiza se umutima mwiza se n'ingeso nziza biba mu myambarire ushobora kugeza hejuru y'amavi kandi ukaba uri mwiza ukaba ufite umuco mwiza kimwe nk'uko wageza ku birenge n'undi sitire ntibikubuze kuba uri inkozi y'ibibi kandi wagejeje hasi ku birenge kandi bajya bavuga ngo ibiri mu mutima w'umuntu nyine ibyo atekereza biri mu mutima n'ibiri mu mutwe wiwe arabigaragaza fizika mase ni ukuvuga ngo byanze niba se yabyambaye kubera ko ari umuderi yirirwa areba kuri televiziyo ariko akaba ari nta bundi burara bifitemo ubundi se kuki tugomba koburije umuntu kwambara uko twebwe tubishaka kandi abikunze yambara nibyo yambara kugira ngo tumubone kuko azi ko tutari bumurebe yanagenda yambaye gusa ariko ko akazi ko turi bumurebe cyangwa turi buze kwanariza ibyo yambaye arashaka akantu gato akagashyiraho meme si yumvaga yishakira kwambara ubusa sibyo ariko nanone tureke kumera nk'abahambira abantu cyane kumvisha abantu yuko byanze bikunze bagomba kugendera muri rules zacu twebwe dufite ibyo twemera n'uwo wambaye kuriya nawe afite ibyo yemera twahanye amahoro ubundi kwicara nkavuga ngo kanaka yambaye nabi sibyo kandi yabyiyambariye yabyambaye anabishaka binyungura ikindi ubundi se njye niba ndi umuhungu tuvuge nkabona ngo umukobwa ngo arimo aragaragaza amaribori kubera iki ijisho ryanjye nagiye Yesu yaravuze ngo ijisho ryanjye rigucumuza rinogororije n'irindi naryo ntiryongera kugucumuza naryo rinogororije rero hasigara ari impumyi ariko icyo nzi cyo nuko kwanza reka nkwereke
guhagarara ukirirwa wanariza abantu ngo bambaye nabi. Ni ubuturage turimo, ni ubuturage twibereyemo. Ikindi ni ukuba turi inkorabusa kuko nabyita. Hari abantu badafite umwanya wo kureba ibyo. Hari abantu areba biriya yabona umukobwa yambaye gusa agahita yumva iseseme. Undi wafite umwanya wo kubyitaho no kubireba no kujya kubicunga kubigenzura. Ubwo nyine niwo mwanya ufite, reka tukihora. Ariko ntugiriye inama we musore nawe mukobwa wumva ugomba kugenda wanariza ibyo abandi bambaye, byaba byiza ubihagaritse kuko nta kintu uzakora ngo babuze. Ababyambara nabo niba wumva wenda kuba banegurwa bibabangamira, bagerageze kwambara ibyo abantu batanegura. Ariko se wakuraho ibyo wambara batari bunegura? Ntabyo wabona kuko abantu ni nta munozo. Nta kintu na kimwe ushobora kubona wakora ngo gishimisha abantu bose iyo bava bakagera. Ariko nanone wawe ugashyira mu gaciro nicyo abantu babereyeho, ugashyira mu gaciro kugira ngo imodoka zitaza kurinda zigongana cyangwa bamwe bakakurangana bakagwa muri za ruhurura. Imana yazakubaza ubuzima bwabo. Ariko ngiye ku bwanjye nta nubwo numva impamvu tugomba kuzengereza abantu ngo nibambara uko tubishaka. Ntabyo twabona tubambika biri butume isi yose ibona ko bambaye neza. Ibiganiro birarangiye se? Ariko cyari cyiza. Urebye rero ni uko ibintu bimeze. Mukomeze mudukurikire ku mbuga zacu zitandukanye. Mugwiza Jerry cyangwa se Jerry Mugwiza niko yicano twayise, kugira ngo ntuzajye ushyiramo Mugwiza Jerry ujye uhita ubanzukwe ku yanjye wenda urebe n'ahandi ariko wabanjije ku yacu. Ni Ingara TV mwari mukurikiye. Mukomeze mudufashe. Numva byagushimishije utereho like, niwumva kandi byagufashije ubisangize inshuti zawe. Hanyuma niba utarakanda subscribe ubikore nyamuneka, turakwinginze. Ndi kumwe na Kundwa, ari Kundwa hakaba na King. Abo ni abakobwa babiri tuba turi kumwe. Hanyuma Mugwiza Jerry cyangwa se Jerry Mugwiza namaze gukora, nakoze ku buryo iriya account iba page nayo ukoreho like. Hanyuma dukomeze tugendane kugira ngo tujye tugumya ibyo mbasha kugenda nshyiraho, mwese mugende mubasha kubibona bitabagoye. Mwakoze cyane, reka tuzongere ubutaha. Ciao.